Turabizi, nagiye gutanga amafaranga. Ndagira ngo ubikureho, abo basore bagucegesheje bazaguceye ibintu. Urasetsa. Ngo iki? Ako karusha nanjye kangiye mu mutwe ukavuga. Bavuga Uratebya. Kandi ubu ntabwo njyewe warabikuramo, ndabijyana hari ahandi. Nese nibomugura cyari n'ibindi. Hari n'ibindi biri mu nzu. Bimeze gute? Byose kuramo inkweto. Bimeze gute se? Oya mana, oya, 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 oya mana, oya, acyara ntubyemere, ntubyemere, ntubyemere. Nakugize iki kugira ngo umbwire ngo Wa mbwa we, ntabwo nakwishyuriye inzu. Njye ndimbwa? Ako naho. Nongeye kuba ikaze, bakunzi ba Kigali 250. Ni mu rugendo rutoroshye maze gukora nanone bambwira ko ba bavandimwe witwa Sandrine na Jafet bari ahantu ngo bari guserera, sinzi ibyo bari gupfa. Mama gowe n'umuntu ambwira ati se kuba abantu twabonye kuri ino televiziyo cyangwa se kuri ino channel, ko tubabonye ahantu bari guserera, byagenze gute se? Si waza n'ubundi ukifatira amakuru? Nshimira n'abantu bakomeje kujya bamamagara bampa amakuru nk'uko nawe kandi aho muri keretse niba byabaye ujye umamagara kuri nomero uri kubona aho ku kiganiro. Ati bigenze gute rero? Bampamagaye bambwira ko ngo bari kumwe, sinzi aho bajyaga. Ubwo wenda ninsanga bahari baraza kubinsobanurira, ariko nyine ngo bashwanye. Ubwo rero nta gahunda mfite yo gutinda hano, tugiye kugeraho turebe uko bimeze. Uwamamagaye nuko yanze kujya muri kamera, ariko ni uburenganzira bwe, ntabwo namuzanamo ku gahato. Reka rero magere uwamamagaye turi kumwe, reka hangeze ahantu bari, ubundi byose mbifate. Ndi kumwe na kameramani wanjye Valence, niwe tugendana mu rugendo rwa buri munsi mu misozi igiye itandukanye. Nk'ibisanzwe rero njye nitwa Souvenir cyangwa se nyite Smart Boy, byose ni ibyanjye. Kameramani, ndababonye, ndababonye, mise mbabona, mise mbabona. Ahubwo ntibakubone. Igihe baza kwanga ko tubagira tubafata amashusho kubera ko bari gushwana, noneho ibaze bose niba banashwanye no twebwe ni ukutwica, ugasanga n'ibikoresho byacu bibigendeyemo. Ndabonye n'uriya mukobwa nawe yarakaye, cyangwa uriya musore ngo ni Jafet, bari intambara. Ariko ndababonye, ariko ngomba kugerayo. Ndabigenza gute ko ahantu hose mbonye hajyaho ni igisare? Urihisha, urafatira inyuma y'igipangu, uhagarara hehe? Njyewe nanabitwara mu mufuka cyangwa nkabitwara naho inyuma ntibabimenye, ariko nibaza kumfata biraba intambara. Ariko nanone ngomba kubikora, intambara nazimenyere, ngewe mbikora kubera abakunzi bacu. Nkomeza no gushimira wowe ukanze subscribe ndetse nawe utarayikanda. Ni ukuri iki ni cyo gihe cyo kugira ngo nawe uyikande, ujye ubona notification ku gihe, ujye ubona update zose zigiye ziza hano kuri channel yacu ya Kigali 250. Mwibutsa no kujya kuri Souvenir TV Show ugakanda subscribe kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza, ndetse na kuri Mugisha TV Show mujye mukanda subscribe. Bose ni abavandimwe, twebwe nta mutima mubi kuri Kigali, nta mutima mubi, twishimira ko n'abandi batera imbere, nibyo twishimira. Ndetse no kuri Neza TV Show naho muyikande. Twe nta mutima mubi, urabizi. Na Keza TV Show. Cameraman, hase kuki murakwera kwa mabu mana we? Kamanze ndebe, kamanze ndebe. Ubwo babyumvise, mujye no kuri Keza TV Show mukande subscribe. Aho hose mujye mudukurikirana, ni ibintu biba bimeze fresh. Nzamuka mpite ndituraho cyangwa mishe mikoro bambone nyuma. Undi kwibaza nkora iki mbere, nihishe mikoro nzi abo ni bande bari kubakiza biri kugera gute? Njya gutwara mikoro inyuma, nawe uriyaranje uhagarare hari inyuma ya kiriya gipangu ufate amashusho. Ibyawe birakureba, nanjye ibyanjye birandeba. Buri wese agiye gucungana n'ibye, amagara aterewe hejuru, buri wese asamaye. Reka nsama yanjye, nawe usama yawe, dufate inkuru tuyihe abaturanyi. Ngo abaturanyi tuyihe uyu munsi ni inyama gusa, tuyihe ubundi nabuzwa n'iki ko mfite boss umemba neza? Twagiye, ndagenda gutya, ubwo nawe ibindi ubyimenye. Ntabwo bari bumenye buri kimwe, ntabwo bari bubimenye, ntabwo bari bumenye buri kimwe. Muri kubabona, kamerama, wowe ugende kuri urwo ruhande, ugere kuri urwo ruhande kugira batakubona. Couple ya mbere mu gihugu, ubundi niyo couple ya mbere mu gihugu ngewe nzi. Nuko nyine uyu munsi rero naje nta kamera sha, ubundi cyagihe bari munyishe, uyu munsi naje nta kamera. Ubu ni ubuza buvuye kubangamira. Oya, mvuye mana yindi hafi hariya, ahubwo bari bambwira ngo hano muri gutungana, ahubwo birantunga cyane. Njye nta kibazo mufitanye, cyangwa ni kumwe abantu babona abantu mukijijisha kandi. Wagiye? Ugenda ujya. Ibintu nakubwiye ni udashaka kubyemera. Ese byagenze gute umusa? Couple ya mbere mu gihugu sha, couple iyoboye izindi. Tuza witurogwa cyane twiganira. Mwese muri mubi. Ibyo turimo se birakutureba? Ibyo turimo Wengera. birakureba? Sasa muri inshuti zanjye ahubwo byiga. Ariko washa. Ya nta kamera mana, ari bya kamera ni izo mu kazi, wenda bamamagaye cyangwa iki, ariko se nk'aha ngaha ibintu byose ntabwo abanyamakuru babifata mana. Wapi? Sinubwira niba. Ese bimeze bite se musa? Hasi Undi wakubyumva, ako mwambaye neza, nuko wambaye neza. Ibyo ntibikureba. Sandrine wa Jafeti, ko mvuga wa Jafeti se ukarakara? Mvuge wa Donati se cyangwa mvuge wa Dani se? Bavuga ngo waki? Eh? Ngo wa Donati. Mwese byagenze gute? Ukagenda. Byagenze gute ibyanyu? Ukagenda. Njye nakubwiye ko nimba utabishaka umbwire hakiri kare. Witonde ariko mbanze mwumve. Nakubwiye ngo uri kumva? Mfite gahunda y'uko tuzajyana gusura iwacu. Ntabwo ndi kubwira kuva kare ariko wanyivurira amazi. Ni kubera ko wansuzugura. Kubera icyo udashaka kujya mu rugo, kubera icyo udashaka kujya mu rugo. Ni ukuvuga ngo nyiri wansuzugura, umuryango wacu urawupinze. Ngo byemeze gute? Wansuzugura kumviriza abantu mani. Undi ko mutinya kamera, njye nka nayo nazanye, ikibazo ni iki? Nimba utanayizanye nawe ubwawe ugaragara nka kamera. Ariko ntushamo akantu ko kujya mu rugo man, ngo mu rugo ngo iki? Shiringa nimba tugiye. Ngo mu rugo ngo iki? Gashira amenyo, naho njyana nawe. Ese uri gutuka umuntu mukundana man? Gashirira? Umuntu mukundana. Shiki. Ahubwo kuba unkanga. Umuntu Gashira amenyo. Mwese mwapfuye iki se noneho kuri ino nshuro? Nta n'igihe giciyemo, bigenze bite? Sha noneho biragoranye tu. Bigenze bite? None se muranga kumpa amakuru kandi noneho nta bikoresho nazanye? Ako si undi we birakuranga. Ngo Nyine genda aho ugiye munyibwirire. basi. Nta bikoresho ujya uzana ngo genda aho ugiye. Turi kuganira. Ariko Icyo ushaka wambaye kwinjira mu neza, buzima. wambaye Ariko ibyo neza. ntibikureba. Mubwire Melissa. Ah, nawe wambaye neza, nawe Ntabwo wambaye neza, nawe nakubwiye wambaye Merci. neza. Niba Urakara. tugenda, tugenda iyo tugiye. Genda ndimo ndakubwira. Muri kujya Tuzajya heza? gusura iwacu. Ko umuryango wacu nubwo ko ufite chérie nkunda cyane. Ese- Ahubwo mpaka BBC. Nyine ndi kwibaza ibyo byo mu rugo bije hano mu nzira gute, bimeze bite? Ariko we birakureba. Ndi kubona nyine hari ibintu Kuki mutari ushaka kwinjira mu kumvikanaho buzima mushwana. Namubwira, urumva? Njye ari gushaka ko njya iwabo kandi njye ntabyo nshaka kugenda nonaha. None uno mutipe nawe ari sera, agira ngo mwubake urugo. Ari ubu ari se guca Agira ngo ajye kwereka Umuryango wacu- ababyeyi. Njye nabateguje ndababwira ati njye ugomba kuhajya. Nakubwiye ngo nanjye ntaho njya. None se ese kandi mbona wagira n'undi niho mwari mugiye, aho se ari kujya iwanyu wowe udegaje ishati? Twari tugiye Ko se gusangira ko ngenda ibya saa w'umusore. Mwamusohotse, mwamugiye gufata akantu Twari munasangira ibya dusohotse saa none sita. hari amafaranga. None se bipfiriye se? Bigenze bite? Bipfiriye? Bibaye byiza wareka kuturogoya. Bipfiriye? Ibyo uvuga se? Bipfiriye? Nimba uri Bipfiriye. bubyemere umbwire. Kandi nawe urimo uraturogoya. Nyine bipfiriye, ngende kubaza, bipfiriye? Nakubwiye ngo ntaho njya, nimba ushaka ko tugenda. Okay, nimba ari ibyo ngibyo noneho. Nimba ari ibyo. Ikintu cyose uzi cyanjye naguhaye uhita ukuramo. Kubera imbwa ikintu cyose. Uhita ukuramo. None se bigenze bite? Hambona ngo urasuzugura umuryango wacu, uhita uku. None se bigenze, none se ni ikibazo Kandi ni iki? ndagusebya. None se uri sérieux man? None ndi gukina nawe. Noneho nanjye Ndagusebya do. Aka kanya sinyambesha umwanya munini, ndabashyira hanze. Yewe maze igihe. Ndabashyira hanze, ndabashyira hanze. Uri kwambura umuntu ibintu, uri kwambura ubusa umukobwa hanze. Ndabashyira hanze. Cameraman, byose bifate. Byo kwinjira mu buzima. Bifate, cameraman, bifate, bifate, bifate. Urambura umukobwa imyenda mu muhanda wowe. Ndabishyira hanze. Njye ntabwo njya nsiga ibikoresho, ntabwo njya nsiga ibikoresho. Ibyo byose urimo uravuga. Njye nakubwiye ibintu Wowe byose bigenda ibihumbi biguze. magana Njye angahe? mwigize ngo muri gupfa iki? Ngo muri gupfa iki? Njye imyenda, umuntu w'umugabo aravaruza umukobwa mu muhanda? Ibyo Niba ni mwari kureba, ibyo ni musohotse, kureba. niba mwari musohotse, Vanga mujye weekend. musohoke n'ubundi mujye gusangira. Wari ufite gahunda yo kuzanga. Ese kuri akarasi nimba mwishyize hanze, nanjye mba ngomba kwiporofita. Twe ni kuri Kigali, Kigali ni ukutubaho twebwe. Wowe urifata ugashaka kunkuramo imyenda mu nzira. Nese ikibazo ni ikihe? Mundi byatangiye gute? Wowe ushinzwe iki? Ndi umunyamakuru. Wamaze. None se ko muri hano? Ase man, wajya ureka kugenda Nyine mu ko buzima muri bw'abantu hano. man. Ko muri hano. Vanga aho Nyine ugenda. ko muri hano. Vanga ugenda. Nyine ko muri hano. Ariko man, muriyenza tu, muriyenza. Ariko utereta umukobwa mwiza, nuko nda namwe biri guhana inkoyoyo. Njye ntabwo ndi chérie wawe kuva aka Hita kanya. ukuramo ibintu byose naguhaye, uhita ukuramo aka kanya. None se nimba arabimugurira kugira ngo wenda ajye abyambara Arabikuramo. mwasohotse, uragira ngo Bakurwemo. agira ngo abikuremo hano? None ari umugabo n'umugore utegeka undi ninde? Ako nawe uri umugabo wa fake man. Ibyo ntibikureba, vanga aho. Niki? Niki arakantu uvuze? Urimbwa, urimbwa umuntu. Chérie, ndimbwa. Gashira amenyo. Ndimbwa, chérie. Urimbwa. Wu. Kuramo ibyo bintu byose. Basubiranyemo, nanjye ndabifata. Kuramo ibyo bintu byose naguhaye, Aho utusubira ukunda iwanjye. gutaka wa mukobwa we, n'ubushize cyagiye ubwo duherukana wari uri gutaka. Urankuramo ibintu byanjye. Uyu mukobwa akunda gutaka koko. Mama. Oya, utamenera kamera, nimwe muba mwishyira aha. Kamera ryari inyuma man, ibi ni ibisazi. Bamuteye indobo none ari kuvaruza umuntu mu muhanda. Kandi wowe nimba barakuntumye, sinzi. Ese n'ubu wari ufite amafaranga yo kumagurira ikintu? Abakobwa nk'aba ni inkoko, ni kawayini wari uyafite? None- Cyangwa ubuze amafaranga, Amafaranga utangiye yaravuga. kumwiyenzaho? Vanga Niko ukiri. ubundi mwari mupfuye ikirata, sister? Chérie, vimbira kamera. Ni wongeye kunyita chérie we, mabere ya nyoko. Ndetse ko mbona utukana, noneho. mupfuye iki aka kanya? Aya njye ndashaka kumenya mupfuye iki mu muhanda. Izi ni inzozi. Mwari mwambaye neza, Izi ubona ni ko inzozi, mukeye ni kabisa. ibiki? Izi ni inzozi. Uri kubona Ntago mbyumvishe ko wanyihakana, wapi. Mupfuye iki se? Nakwihakana wowe urifata ukajya. Nimba utabishaka, ndakubwiye gukuramo ikintu cyose. Inde? None Dore se kankubaze. Nakubwiye ngo Nese uramuha ikibazo ni iki? Njye ndashaka kumenya ikibazo kiri hano. Nta kintu ushinzwe hano. Ndi kukuvugira ukanankubita. Ngo ni mubyikorere, wambaye n'ubusa, amatako ari hanze. Kamerama, amatako ari hanze. Basubiranyemo. Njye banyita Souvenir Kavuyo Smart Boy, iyo niyo mazina yanjye. Ubundi ni Kavuyo Smart Boy. Urumva umugabo wihagararaho mu kazi ke niwo ni njye. Unyonyoze ukuramo Ase hariya. we, bagutumye uko turi ahangaha. Umuntu yawukuntumye, Aba wamubwiye ko bakwise imbwa kubera ko Ariko ibyo ntibikureba. uri kuva. Ibyo ntibikureba, njye naguceka. Njye nahita nkuceka, Niba man. wimenyera ngo nimwiyunge Nahita none nkuceka. Ubu wari ufite amafaranga yo gusohokana Vana umukobwa icyo mwiza gikamera aho nk'uyu. ngaho, vana icyo gikamera aho. Kandi wasanga wari ufite, wasanga wari uzanye, ubu wasanga wari uzanye, ubu yaragusohokanye muri bitanu. Ariko nyine Kandi ubu ase man, ako mujye mureka imikino nyine, mujye mureka man, mujye mureka imikino muragatsindwa. Ako ntimukiyenze man, man, ntimukiyenze. Fata bariya abagabo n'abagore muri gushwanira mu muhanda, muri kunyenza ku misatsi yanjye y'60,000. Wowe uziba. We, vana Ese icyo byapfa? Reka numve ikibazo gihari ngufashe. We ntabwo Wowe wadukiranura ni ubuzima leta. bwacu. Abakobwa Ubuzima nk'aba bwacu bwadukiranura. Abakobwa nk'aba, we ntabwo uzi ukuntu Ariko si ibyo birakureba, dukundana wari uhari? Se reka nkubwire, wenda ko hari ukuntu umuntu avuga ikintu wenda akakizira. Urabona uno mukobwa ari kumutsindira koko, ibintu aba akenera hano wabibona. Mwebwe nimwe mugenda musenya ingo z'abandi, mana. Ubundi ukora iki? Ibyo se birakureba icyo nkora? Umukobwa wa mbere yarakubenze, n'uyu ndi kubona yakubenze, uretse ko Niyo n'uyu mpamvu usigaye mukobwa ungenda- nawe nayo usigaye nabivuze ko ungendagenda. rutazaramba rwa. Ariko si ibyo birakureba ubundi? Ntabwo rwari kuramba koko. Ntabwo rwari kuramba. Kuko ukuntu nababonaga n'ubundi. Kuremo ibintu byanjye ugenda. Aho ngaho ziba. Njyewe nakwihanganiye. Nese ikibazo ni iki? Mbarate mumbwire, Sandrine, ikibazo cyavutsemo hano ni iki ko mbona ari kwaka imyenda? Wowe wambaye imyenda. Njyewe buri kimwe cyose nakikumenyeye, ahantu wararaga n'inda yayishyuraga, imyenda wambara n'inda yayikugurira, None se reka inkweto n'inda yazikugura, n'ikariso narayiguze, kandi ndagukubita, ndagukubita. Ako nawe uri None kumuteza umujinya. abantu barimo hano. Bose wasa nawe wambariye aho gutya nta n'ikintu kirimo, wasa nta n'ikirimo. Uracyambara wanaume, wambara wanaume y'1000 cyangwa nako senyise 1000 se. Nari nkuzamuye mu rwego, nari nkuzamuye ya senyise. Barakuntumye. We, barakuntumye. Mubanze mwiyunge man, mukemure ibyanyu, ngiye mumvane muri gahunda zanyu. Mubanze mwiyunge, mumvire mu byanyu. Urumva, mumvane mu byanyu, ibyanyu ntabyo nzi. Kukubwira ko utari kubyumva. Numva iki? Wimbwira ngo ndi kuguteza abantu. Utari kuneza abantu, niwe uba wanze. Nese reka nkubaze, mwari mugiye he nyine? Mwari mugiye munsobanurire n'abantu wenda bankurikiranye batagira ngo wenda. Tugusobanure tugende. Mwari mugiye he? Twebwe twari dusohotse. Musohotse, mwari mugiye gusangira? Twari tugiye gusangira nk'umuntu wa chérie wanjye, ni chérie wanjye. Ntabwo akiri chérie wawe. None se namaye inka. Meruka Chérie wawe wakifata meruka ukamwambika mutuye- ubusa Meruka wowe utuye mu Nyakabanda. Ibyo ntabwo bikureba. None se ugeze Kicukiro gute? Ibyo se birakureba? Hageze Kicukiro se yaraje kundeba. Nkunda Wowe niho abantu wowe niho uba? Niho sigaye mba nyine. Eh. Hasi ko mama n'uri kugenzura abantu undi byagenze None bite? se ko mushwanye Ibyo mutaragera n'aho ntibikureba. mugera? Ibyo ntibikureba. Ariko se iyo ubanza iyo nkoko ukabanza ukayivovora mukanashwana nyuma. Wagiye kunyita chérie nawe kandi ubinyikorera. Basubiranyemo, rwanya Nanjye inkoyo. ubwo wahita ubibona. Ase ntabwo Basi iki wenda icyambabaza wowe wakora, urabona ari iki cyambo, urabona wowe Muri ibyo bintu byose noneho no kugira ngo nkwerurire iyo misatsi, urabizi nagiye gutanga amafaranga yanjye, ndagira ngo ubikureho, abo basore bagushegeshe bazagucera ibintu. Urasetsa. Ngo iki ako karusha nanjye kangiye mu mutwe ukavuga. Uratebya. Kandi ubu nagukubita. Ngo uratebya sha, ngo urasetsa. Yewe, sindi umuhungu wawe, sindi umukobwa wawe. Akoresha rero. Ntabwo nyiri chéri we. Mwapfuye iki? Byagenze? Ntabwo uri chéri wawe. None wari usohokanye nawe mu ruhe rwego? Nka musaza wawe, nk'imbobo? Nk'imbobo. Sha, ibi ni ibiki mwokagira Imana? Nka kadogo? Kadogo. Ninde kadogo? Ndi Ninde? kumubaza, ndi kukubariza man, niba atari chéri wawe. Ushinzwe iki? Ah, man. Chéri, mureke. Ako kino Yako gikorwa nakubwiye Chéri, no mureke. gashira amenyo cyangwa Twigendere. ushirire sura. Ndetse utangiye kumwiyungaho, wari uri kumuvaruza se, aka kanya arabyibagiwe. Kandi we nta munsi wari bwaze nifite ubu ibintu byose uhita ubigira ikibazo. Aka kanya se arabyibagiwe. Ibintu Ahubwo- byose bigira ikibazo. Umva jama, ndagushimira Martin ku makuru bumaye, ndagushimira, ndakugura akantu wowe unyibutse gusa. Nahita mbisoza. Nkongi iyo umpamagaye nkugurira akantu. Mbisoza man. Numva n'umuntu wese umpamagaye uri kunyumva urayimenura umbase man, iyo kamera irahenda man. Kiriyanduje, giteye ibuye ibuye kugira rifate kameramani kiritera mu byondo. Ase man, uretse kugenda ku bantu man. Uretse kugenda ku bantu. Ah, twebwe twibereye hano. Mutipe bamukani bari kumukatira. Tugende, tugende, ngwino ndabakurikira sha, aho musohokeye ngo mbe amakuru yose byo mwigize mwashwani mu muhanda. Rwahanye inkoyoyo, ariko buri kimwe cyose kameramani agomba kugifata kugira ngo bijyane mugire kamera iba ariho n'ijya ibavaho. Mwega mumaze kuba abasitari. Umuntu yamamagaye ambwira ati: "Ba bantu twabonye hano kuri Kigali ko tubona byakomeye, byagenze gute?" Kameramani ngwino, umugabo ukoze igikorwa cy'ububwa, upfukamiye umukobwa man. Ariko si ibyo birakureba, wamvuye inyuma. Upfukamiye umukobwa. Wamvuye Man. inyuma, man. Nukora nawe ugira reka tukugaye. Umuntu w'umugabo apfukamira umukobwa akumara reba cya kintu buriya iyo kimfata. Ngwino, twagiye, twagiye. Karama, jya ku ruhande uzava kufata neza, nibo bikize hanze. Tubanze turebe amaherezo yabo, tumenye bagiye he, birarangira gute se, bariyunga ese, biragenda? Nanjye ndabacunye ku ruhande, ndashaka kumenya aho mugiye, birarangira gute, birarangira gute nyine, birarangira gute? Genda ikabutura uri kugenda. Bagukatiye imyenda se, uragira ngo aguhe imyenda yambara ubusa? Umuntu w'umugabo avaruza umukobwa mu muhanda nese nimba waraguze ikanzu uragira ngo ayikuremo agende yambaye ubusa? Tugende tumenye iby'aba basore n'abakobwa. Ngenda ndashaka kumenya, uragira ngo yambare ubusa? Ariko si ibyo birakureba man, wamvuye inyuma. Watanze iby'abandi. Wamvuye. Wowe ubundi, ndagutiza ikabutura, njyewe niyo nakwambara bogisa naribi numva. Nakubwiye ngo we. Wamubwiye Usigaye ngo ununga agatoki chéri, urabizi urukundo dufitanye. Wamubwiye ngo ariko manze mukemure ibintu byanyu man, mureke kwiteza abantu man. Hano abantu bari guhurura bareba mwebwe, aho kano gakanzu kari kamubera ariho akarebye. Reka nkubwire ikintu cya nyuma na nyuma ngiye kukubwira. Icya mbere, Ase chéri, niwe uri kumbwira amagambo gashira n'imbere ya amenyo kamera. Cyangwa yo mpite nkumena, n'ubundi sinamenye bake. Chéri, wakwihanganye kuko wakwihanganye. Icya mbere, ntuzongere kuza kundeba. Njye nawe si dukundana, nta n'ahantu twahuriye, nta n'ubwo tuzongera guhura, uri kumva? Uramukatiye kuri kamera. Okay, noneho nanjye nimba unkatiye ikintu cyose cyitwa cyose naguhaye, ndagira ngo ugikuremo n'ibiri mu rugo ugende ubikure. Nimba yaraguhaye ibintu mukunda ese, nimba waramuhaye ibintu mukunda ntabwo mutandukanye wese ntiyaguhaye. Njyewe se kankatiye ibyishimo byanjye simbitaka? Ese ufite fagitire waguze bino bintu? Njyewe warabikuramo ndabijyana hari hanze. Nese niba wamugura cyari n'ibindi. Hari n'ibindi biri mu nzu. Bimeze gute? Byose kuramo. Bimeze gute se? Oya man, oya, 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 oya man, oya, acyara ntubyemere, ntubyemere, ntubyemere. Ikintu wigeze ukuramo? None se Ikintu wigeze ukuramo? ako umuntu w'umugabo avaruza umukobwa mu muhanda man? Ndetse ako nyine wimuteza abantu. Urebye Wowe se ibyo mubwira ubu se cyane. haje We ugira umujyana. Akuntu nawe vuga ko wamugura ino pantaro nawe ayikuremo. Nawe kuramo. Nawe Yangura ipantaro, kuramo. se yigeze angura ipantaro? None se Ndagukubita kandi. None se wowe Ngenda twebwe ndahemba ku nese twebwe mushahara. nese Nkamenya yuko ndi bumuhe twebwe amafaranga. Turemezwa n'iki nimba iyi ari iyawe? Chéri, ntabwo nzi ko wankora ibyo bintu, ntabwo nzi ko wankora ibyo Chéri, bintu. chéri, uri kumukuramo inkweto mu muhanda. Gashirira amenyo. Ariko se kandi ndagukubita. Uri kumukuramo imyenda mu muhanda ngo chéri, ngo chéri, gukuramo imyenda ngo chéri. Chéri, yambare twigendere. Ngo ibintu byose ngiki wivugisha kongereza, azi ijambo rimwe "okay" gusa. Yego, Okay ni ye. Undi warize. Ariko si ibyo birakureba. Uvuze "okay" biranungura. Azi ko azi kuvuga "okay". Wa mutipe byo niwo tubona ari akabobo, ariko ambase reka kwiyenza. Umuntu w'umugabo uravaruza umukobwa mu muhanda, nese iyo kanzu nayikuramo arambara iki? Aragenda yambaye ubusa. Mama ari mba numiwe, abatipe nk'aba baracyabaho. Nawe yavuze ko buretse, nawe yavuze Ariko ko si ibyo birakureba, nawe man. Yavuze ko ibyo wambaye ari wowe wabiguze. None twaraguriranye se? Mwaraguriranye. Hasi ubundi Nyine nawe kuramo. Ibintu No, byacu man, tuba twabikemuye. Nturwane nanjye. Nirwane nawe ubwo ndaguceka Nyine njyewe, nimba mu izina umwaka ry'Imana do, ndaguceka. None se nimba nawe navuga ko ibi ari wowe wabiguze, so uramutsindisha iki? Ibyo ntibikureba ariko. None se wowe twabwirwa n'iki? Wowe twabwirwa n'iki ko wowe ari Wongeye wowe? kunyita chérie, mvaho. Muve imbere y'igipangu cy'abandi, mureke kwiya, muve imbere y'igipangu cy'abandi nyine, muve imbere y'igipangu Abasanga naho cy'abandi, tuba. mureke gusakuriza abantu. Nimba abantu bariyubakiye inzu yabo, ukamuzana ibibazo byanyu hano. Ihangane n'izina ry'Imana, ndakwinginze. Tuza n'abantu bari Kicukiro kabisa. Ndakwinginze, chérie. Wakuramo cyangwa ntabwo ukura? Nakubwiye ngo Abantu ni abagome. Sinigeze mpura nawe ubu uri Ikintu kubona wampaye n'ifoto. isoni gituma cyangwa ikintu nakugize, njyewe nakugize iki kugira ngo umbwire ngo Wa mbwa we, ntabwo nakwishyuriye inzu. Njye ndi imbwa? Ako nawe Wanyishyuriye inzu, si imyenda yose ngugura sinkwahira? No, umusore aragira ati: "Njye ndi imbwa." Njyewe ndakubwiye, ibintu byose ugomba kubikuramo. Nimba utemera kuko ase wavanye ibintu ibyo bintu ahangaha, wavanye ibyo bintu ahangaha. Bakwise imbwa, aba ari ngiye ureba. Kandi ndagukubita, chérie. Ariko nawe akantu k'ububwa ntabwo ari sawa, umuntu ubara kugiye mu Ni maguru. imbwa wuuu. Umuntu wakugiye mu maguru ni imbwa. Umuntu wakugiye mu maguru, ubwo nimba yarakugiye mu maguru ari imbwa, wowe uri iki? Ubwo nimba ari imbwa yarakugiye mu maguru, nako ngiye mbariza n'abantu badukurikiranye n'abantu bajya muri comment bagira icyo bavuga. Urafata umukobwa ukamwita imbwa. Aya umukobwa arakwita imbwa, nimba kwita imbwa waramugiye mu maguru, ubwo we ni iki? N'abantu batubwire, ubwo ni iki? Ako se man, have nese agenda yambaye iki? Nakuramo n'ikanzu Nese yose nyine agenda yambaye iki? N'ikanzu arayikuramo. Arayikuramo se, agenda yambaye iki? Nyine se man ashaka kurwana nanjye se? Nimba bakubenze, ubona se umujinya urawutura njye se? Nimba bakubenze ninjye ubwira ngo nkwe. Ewe, reka banakubenga, undi wagenda wadegaje ubwo bushati. Tambuka patron, ntabwo bagushyiramo. Hariyo. Wayikuguriye kandi ahari chérie wawe. Wowe wigeze uyingurira? Chérie wawe se ntiyayikuguriye? Wowe wigeze uyingurira? Nyine nawe yikuremo uyimuhe. Kandi ubu nahita nkora amahano. Nawe yikuremo uyimuhe. Nahita nkora amahano aho Bakubenze. twakundaniye urahazi. Jafeti baramubenze, Jafeti barakubenze. Mama, mwiriwe? Mwiriwe neza. Amakuru? Ni Ay, ntabwo bagufata, ni amajwi meza, gusa. ni meza. Dore ntabwo kamera iri kukureba. Ufite nk'umuhungu umeze kuriya, wabyifatamo ute? Nta muhungu ngira. Yaguriye ikanzu umukunzi we, none bashwanye, ari kumwe ngo nayikuremo ayimuhe. Urumva ibintu ari gukora ari byo? Cyane ibyo mukina wa mwana we. Yewe mbega, ndabaza mama kugira ngo nsubize, akambwira ibintu by'imikino ntazi. Twikomereze, dukomeze turebe ahantu bajya, dukomeze turebe ahantu bari kugana. Umutipe bamukatiye. Cameraman, tugende turebe aho byerekeza, tumenye uko amaye mwari muboneye mwakusha. Ngiye kugusaba imbabazi se ukaba wanze Ariko se kunyuma. wanze Reka kugenda ngusabire imbabazi nyine. Urinda usaba imbabazi se tujya kunda nawe wari uhari? Hagarareho. Nigeze nkubwira ngo uze umunsi Hagarareho urukundo? nk'isosi y'intoki. Ibyo ntibikureba, kandi ubu nagukubita. Umuntu wifashe basi nyine, ndeka nyine. Ngewe urambaza iki, man? Nyine reka nigende. Ase man, ase wandetse nkigendera, man. Bati, wa mukobwa nushaka umwange, nashaka kwange, nashaka kwange. Umva, nushaka umwange n'undi ndabona nta bugabo bumurimo, n'undi nta bugabo bumurimo sha. Ndashaka kureba amaherezo yanyu. Abantu bari basohotse ngo bagiye gusangira ngo agakoko nese inkoko bira inkoko ivuyemo amarira yari tamenera kamera man, cameraman, umenye iriya kamera. Ariko si ibyo urakora, kandi ndagukubita. Kajya kwibariza umukobwa igikurikira, kwibariza umukobwa igikurikira, kajya kwibariza umukobwa banguka, banguka cameraman, ndabifata. Mwasaze sha, ko mwirukanka? Mwasaze, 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 mwasaze. Rega ako reka nkubaze, umuntu w'umugabo akabwira umukobwa ngo kuramo ikanzu ngo nuko nayikuguriye? Hasi undi we birakureba. Mbega umugabo! Ubwo ni ahantu umuntu akugaburira yagusohokanye ngo bikure. Dore baguhaye ibyawe, ikanzu nayo yimuhe nyine, ngo muhe n'ikanzu, ngo muhe n'ikanzu. Abakobwa b'iki gihe. Kwaba iki gihe ako umukobwa nimba yarakubenze, ntabwo ari ngombwa ngo umwake ibyo wamuguriye. Urakuramo n'ikanzu. Wambare waretse kumvangira. Niko nimba umukobwa yaragukatiye, si ngombwa ngo umuvaruze. Ako se man, nakubwiye ko njye ureka kungendaho, bro. Ndashaka kureba niba mwari musohotse, musohoke n'ubundi bigaragare. Ziriya nkweto barazitwarira, reka nze nzitwarire ziriya nkweto, reka nze nzitwarire sha. Kamerama, ndazitwara. Simbura umuntu ndibuze hano muri ino karitsiye, sinabura umuntu nziha. Hari abantu benshi bazibuze. Mwe murajugunya ibintu mwaguze amafaranga sha. Twigende, buri kimwe cyose tugifate. Kicukiro byakomeye, byakomeye, Kicukiro byakomeye. Ndashaka kumenya aho mujya. Ngwino, birarangira gute ibyanyu? Ibyanyu birarangira gute? Kandi wazi mwa ngo iki, ngo umuhe inkweto. Izo nkweto, zana izo nkweto. Mu kwambara. Zana izo nkweto. Man, reka umukobwa Hari izo yambaye, reba ari waguze amabuye ari se? Hari izo kugenda. waguze? Akira, ambara muko. Ese wamuhaye? Kandi unahita nkucapa ikintu kimwe. None se ubwo agenda yambaye ibirenge ngo nuko waziguze? Nimba yagukatiye, yagukatiye. Kuba umuntu yagukatira ntibivuze kumukuramo ibyo wamuguriye, urumva? Akira ibyawe kandi ntongere kunkurikira. N'ikanzu yanjye yikuremo rero. Nawe nkuramo. Yikuremo ikanzu yanjye, yikuremo. Ase none man, ase jama, ubwo uri sérieux man? Ako si ibyo birakureba? Nyine ubwo uri sérieux? Kandi ndagukubita zino nkweto. Ndagukubita zino nkweto tubibona. Abantu bari kuguseka, umuntu w'umugabo uvaruza umukobwa mu muhanda. Ndetse nakuramo ikanzu aragenda akwambaye, aragenda akwambaye ra. Reka turebe iby'aba bantu paka. Bakunzi ba Kigali 250, buri kimwe cyose mugomba kugikurikirana. Nta nyama wamuguriye se ngo nazo nkazikwishyure? Birakureba man, watse kugenda. Nta nyama wamuguriye ngo nazo nkazikwishyure? Mbega umugabo! Sha, umva, ari nka mushiki wanjye, sinatuma munamenyana. Undi wagenda wadegaje ubwo bushati, ukaba umukobwa akumva ko afite umuntu muzima. Kameramani, turagenda ahantu hose bari bujye, turajyana nabo buri kimwe cyose. Wikwangiza yewe, we utangiza moto y'abandi bakagukanda inuza, bakagukanda ay'abagabo. Ah, man, man, wagiye nta mbaraga ufite, nta kigenda umusabite. Utinya kamera cyane, bagushyireho. Ntabwo ni nyakamera njye. Amakuru? Ni meza. Anyway, nahereye kare mbona uri kutugenda impande uriya mutipe, ibintu ari gukora ubona ari byo? Ntabwo ari byo pe, uriya muhungu wawe ahubwo afite ikindi kibazo. Umuntu nimba mwarakundanye akagukatira, ni ngombwa ngo nimba muhuye ngo umwake ibyo ngo bari basohotse? Bari basohotse. Ariko bageze mu nzira, sinzi ibyo batumvikanye, barashwana. None nawe aragira uti nimba tushwanye unkatiye ni ibyanjye, iyi kanzu wambaye ninjye wayikuguriye, kuramo. Amaye nase ajya ngo mwambike ubusa ku muhanda? Yego ra. Ntabwo namureka agende, ubundi noneho nibagera mu rugo agira utavuga ati kuramo ibyanjye, none ugende wambara ibyawe wari usanganywe. Umukobwa aragize ati wenda nimba atereka ngo inkweto, wenda ikanzu nzayohereza, ariko ureke nigendere. Umutipe yarahiye, atereka reka. Amaye. Dore baracyari gutungana. Ko numva se, ko numva numva Wogira abashiki bawe? Ndabagira. Bafite abatipe bameze nk'abariya, wabigenza ute? Ni nabaca mu rugo pe, ntabwo nakongera gutuma bakundana vuba. Ntabwo wabyemera. Ufite chérie? Ndamufite. Ah, yitwa nde? Amwita Shadia. Ngo musuhuze. Musuhuze. Ndabizi ko azakubona. Ndamubwira ati nyine ndamukunda cyane, ahari nyine ambone neza, ndamuyambiye ubundi muri byose. Uwitwa Shadia, wowe witwa? Minani Natanayeli. Minani, Minani aragusuzuye. Shadia aho uri hose, ashaka kumenya ibya bariya abantu uko biza kurangira. Sinzi ngo birarangira gute, sinzi ngo bimeze gute. None se jama, ntiwise uguhamagara se? Nawe wari umpamagaye ariko ndamukubye. Njye ntunshyiremo kamera, ntabwo mba nshobora kujyamo. Ntunshyiremo, niko uri kunshyiramo, ntabwo nshobora. Ndashaka uno mutipe asuhuza umukunzi we. Ntabwo ndimo. Niko wabigenza ute? Wabigenza ute? Nabigenza ute? Usanze ariko ameze? Sanze ariko ameze, ntamukatira nyine, nta kundi nyine, ntabwo nakongera gukundana nawe. Nese mba namukunda mushaka iki? Aneza abantu. Wose ubwo umunsi yagukatiye ntabwo uzamubwira ati: "Nyama nakuguriye, mpereza boro zanjye"? Oya, ntabyo namubwira. Kuko naba nzi ko nyine ibyago bibaho, n'abahungu nabo b'iki gihe nabo bakora ipapu cyane. Naba nzi ko nyine banywese ipapu nahiye nyine. Kamerama, mwumvikanye se? Mwumvikanye? Naba nzi ko nahiye. Mwumvikanye? Twagiye kandi amenye uko birangiye ibyabo, ni kugira ngo umenye ko bumvikanye. Aho sha, ni kugira ngo umenye ko bumvikanye. Niko bimeze bite ibyanyu? Bimeze gute ibyanyu? Ntushyiremo umuturage w'abandi, nta muntu wo gushyiramo. Umva se. Wambwiye nimba ushaka kumutwara akaba ibyanjye. Njye ngira chérie. Uramufite nyine. Umugore wawe kandi yagukatiye. Kandi nako. Neza kwinjira mu gipangu cy'abandi, winjiye mu gipangu cy'abandi, winjiye mu gipangu cy'abandi, biragenda gute? Hasi wamvuye inyuma, man. Eh? Wamvuye inyuma. Hano yinjiye se ni kwande? Hano yinjiye ni kwande? Niko, hano yinjiye ni kwande? Niko ko yinjiye hano Hasi se? Man, wamvuye inyuma, man. Ako nayo imyitwarire uba ufite ntabwo aba ariyo, bro. Ni imyitwarire uba ufite, ntabwo ariyo. Nimba umukobwa agukatiye, si ngombwa ngo umuvaruze. Kandi ubona. Ese Man, izo nkweto uzazambara ko uzimwatse nyine? Uzazambara ko uzimwatse? Uzazambara se? Niko Sandiri, chérie, kandi yagukatiye. Sandrine. Aya, nimba wasebye, wasebye. Urumva, nimba wasebye, wasebye, wikwihagararaho mu bantu. Wasebye, urumva? Chérie. Wasebye, wikwihagararaho mu bantu, urumva? Wasebye. Ya nambaraga mfite zo kurwana, man, izo mfite nizo gukorera igihugu, urumva? Abantu nkabaha amakuru, nkabahera igihe ayo kurwana nawe. Abatipe bavaruza abakobwa mu muhanda, wapi. Ngo wambare izo nkweto, ntuzimwatse, ngo zambare turebe, ngaho zambare. Ndagutaho ano mazi, ndayagutaho ngewe. Kamerama, kuraho, kuraho, kuraho. Ase wanditse, man, watse nkikorera akazi kanjye, man. Ngo reka nigende nyine, reka nigende, reka nigendere nyine, reka nigendere. Ese Utongera. Ahubwo man, urumva ufite imbaraga, man, urumva ufite imbaraga, man. Kamerama, ngwino twigendere, ubareke, ngwino twigendere, ubwihorere. Uramenera kamera, uragura indi, uragura indi. Mukobwa baguteye indobo, urasebye. Cyokora baguteye munsi y'urugo, ngo baguteye munsi y'urugo. Umukobwa yinjiye mu gipangu, ahantu hose hafite abagabo, uri aho ngo waguze inkweto. Abakobwa b'i Kigali ntabuzi, abakobwa b'i Kigali ntabuzi sha. Mubwe kandi nako naza asohoke nawe bakiranura ibyabo, nasohoka akiranura ibyabo. Keneye iki? Wimvangira mabuja ibintu, reka mukuzanire nyine mwiyumve. Si ibyo birakureba. Wowe mukobwa aranshaka. Genda uhite uvanga vana ubwo kamera ngo mugende, mugende hariya. Wasohotse nkagira ibyo nkubaza. Sa nyine sohoka ngira ibyo nkubaza. Ni wowe uri ubuti sohoka hano se urahazi? Ndahazi nyine. Ni kwandeze? Ni kwa musaza wanjye. None se mwari muri karitsiye zaho? Hasi wavanga ukagenda, man. Aya, wowe baguteye Wavanga indobo. uko ibyo se birakureba? Baguteye indobo. Kandi ndagukubita. Aheze inyuma y'igipangu, aheze inyuma y'igipangu umusabiriza. Uricara hose, ugeze sangahe watashye iwanyu? Ko iwanyu tubaza ari mu Nyakabanda. Yo bo bo bo, iby'abasore bubu. Umva se, uranyemerera nkubaze akantu kamwe se? Urabigenza ute ko baguteye indobo? Kandi ndagukubita wa muntu. Izo nkweto se ngo zambare, izo nkweto ngo zambare, wakuyemo ku gahanga. Kandi nka bariya bakaburana ngo twabashyize muri kamera, umuntu yizanyemo, man, wamukaritasi kamera. Ngwino twigende, mureke man agume hanze y'igipangu. Ngwino twigendere, mureke ngo gende. Jya kuvaruza abakobwa nyine, naribe genda, naribe twigendere. Ngwino twigendere, man. Icyo twashobora kubona twakibonye, nimba ari uguseba yasebye. Arara. Bari banyishe, ariko nkuko mubizi nyine mba ngomba kugenda mbikora. Kugira ngo ibintu byose bigende neza, mba ngomba mbikora cyane kugira ngo mbajye amakuru yizewe kandi amakuru aba agezweho. Byose nta handi bibera, ni kuri Kigali 250, nta n'ahandi bijya bibera uretse aha ngaha honyine. Reka tubone mu biganiro bitaha no mu nkuru zitaha, tuzamenya ibizakurikira nyuma. Yari Souvenir Smart Boy cyangwa Kavuyo, ndetse na kameramani wanjye bamwita Valence. Bye bye, naho ubutaha.